Ikaze nanone muri Showbiz Today nitwa Mike Karangwa numwanya wa updates muri kano kanya ndagira ngo babwire ko abahanzi b'abanyarwanda by'umwihariko barangajwe imbere na Knowless Butera ndetse na Buravani bakoze amateka adasanzwe muri festival ya Amani isanzwe ibera muri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo mu mujyi wa Goma akaba ari festival yasojwe mu cyumweru gitambutse akaba ari festival yitabiriwe n'ibihumbi n'ibihumbagiza by'abantu abahanzi b'abanyarwanda bayoboye imbere na Butera Knowless ndetse na Ivan cyangwa se Buravan bose bakoranye igitaramo kidasanzwe hariya bakora igitaramo ku rubyiniro bahuriyeho n'abahanzi benshi batandukanye barimo Yusufa barimo undi muhanzi mwese musanzwe muzi cyane mu ndirimbo zitandukanye nka Kana Cycle mwese ubwo ngubwo ngira ngo mwamumenye bita Fali Ipupa cyari igitaramo kidasanzwe cyane nk'uko mugenda mubibona ku mashusho Knowless Butera akaba yitabiriye festival ya Amani ntabwo ari iminsi myinshi yaramaze akora amakonseri manini nk'aya ngaya kuko akenshi ibitaramo yagiye abikorera hano iwacu mu Rwanda ariko ngira ngo ryari irindi shema kuri Knowless Butera kongera kwigaragaza imbere y'abaturanyi by'umwihariko bahariya muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo by'umwihariko icyashimishije abantu cyane n'uburyo wabonaga n'abitabiriye festival bose bishimye cyane kumva abahanzi b'abanyarwanda nk'uko bibona ku mashusho ikindi navuga kidasanzwe nuko abanyarwanda ubwabo batuye mu mujyi wa Gisenyi nabo bari bambutse ari benshi bajya gushyigikira abahanzi b'abanyarwanda undi wagaragaye cyane muri cya gitaramo ni Iva Buravani nawe akaba yarapafominze aririmbira abantu benshi cyane muri cya gitaramo cya Mani Festival iya festival hanyuma anahava yerekeza muri Mali azakomeza mu bindi bihugu byose byo mu burasirazuba bwa Afurika cyane cyane ivuga igifaransa muri ya gahunda ya Prix de Couverture hanyuma rero navuga ngo ikarita y'icyatsi kibisi ya success kuri Knowless Butera ndetse na Iva Buravani bayitwaye neza cyane ngira ngo ikindi nabagezaho mu kanya gato kari imbere ni ibijyanye na festival ya Isano Festival ni Isano Festival nayo ikaba yarafunze imiryango ku itariki ya 18 hano mu Rwanda ikaba ari festival isanzwe itegurwa n'umugabo w'umunyarwanda witwa Jido by'umwihariko ikaba ari festival yanitabiriwe n'umukobwa mutari muherutse cyangwa se umudamu mutari muherutse yitwa Miss Chanel turitegura kuganira na Miss Chanel mu minsi mike iri imbere cyane hanyuma twizere ko ubwo tuzaganira nawe tuganire na Jido kugira ngo twumve neza outcome cyangwa se cyavuye muri festival icyiza cyari kirimo kurusha ibindi nuko hanabayemo workshop amahugurwa y'abahanzi mu buryo butandukanye nk'uko rajyo mubibona reka turebe gatoya uyu mukobwa wa performingiraga abantu hanyuma mu kanya nk'uko mubibona murabona amashusho yari meza cyane uyu mukobwa murabona uburyo yitwaraga murabona n'imitegurire ukuntu abantu bagendaga biteguya hanyuma nibyo ngibyo reka ndekera aho ngaho nizera ko izi updates zibanyuze nangwe mukomeze gukanda subscribe mukomeze gukanda like kandi musharinge muhe abantu bose bakomeze kureba mwakoze gukurikira MKTV nitwa Mike Karangwa ikiganiro cyari Showbiz Today updates mwakoze cyane ciao bye.